kirya kuri Home TV uyu ni musaza Burton Sam mba ikazi mwe mudukurikira muri hanze y'igihugu ndetse n'abari mu imbere mu gihugu ndabise kugira ngo mukandi subscribe ni utarayikanda Home TV bisanzwe bizi ko igenda iganira na n'urubyiruko rufite impano zitandukanye aha ngaha noneho ni ibintu bidasanzwe turi kumwe so urubyiruko ni umuntu mukuru aravanze yes reka nangire mu ikaze umeze ute musa meze neza ngo ikaze uragira ngo uragira turajya ngo wongere ijwi abadukurikiye batwumve nawe bakumve neza ngo ikaze meze neza cyane murakoze yes uratangira wibwira abantu badukurikiye ninde turi kumwe none aho ngo kuri Home TV nitwa Fabien niyo mazina banyise mu rugo niyo mazina ababyeyi Fabien ni muntu ki yes uratangira kubwira Fabien ni muntu ki nyine ya Fabien rero ni umugabo wari ubivuzeho mu kanya ngo ngari hagati na hagati cyane ko ntaragera mu myaka yo kurenga urubyiruko ndacyari urubyiruko ariko mfite n'umugore yes eh kumva ufite n'umugore bireba se bigaragara ko Home TV ubu ntabwo turi kwikora twatangiye kugana n'abantu b'abapapa turakwakira rero ya murakoze Fabien rwe ngo ni umugabo akora iki nyine ni umugabo ariko se akora iki ubuzima busanzwe nge ndo umugronome yes ya ariko ibirenze ibyo ngibyo ndo umukristo ikindi undi murimo nkora sinzi nimba nabyita umurimo nabyita gutanga makuru cyane biciye mu ndirimbo mbwiriza abantu ubutumwa bwiza muri make Fabien ni umuhanzi yego yes Fabien ni umuhanzi atangiye gukora kugira ngo asikwinjira muri kariyeri y'umuziki ryari yabitangiye ryari urebye ni gakondo y'iwacu nuko wenda ari njyewe nshoboye kuba nagira aho nagera nkaba najya wenda nko muri studio gukora indirimbo ariko iwacu bose bararirimba umuryango wose mbese nabaririmbye nabaririmbye ntago murakorana karirimbo se umuryango wose karahari yes karahari bibutse ngingi ni Home TV uyu ni Burton Sam komeje gukurikira kanda subscribe wowe utarayikanda ndetse niba waranayikanze ukoreshe ya Fabien utubwiye ko mu muryango wanyu wose muri ni impano mufiteye kugira ngo mube bahazi mbese mwabikuye kurinde utekereza ko biva kurinde mfite muyomba niwe tubikomoraho ya yahoze mu ngabo ariko azi kuririmba cyane arabikunda natwe rero tugenda tumwigiraho turazamuka gutyo yes hanyuma mu bwivikare ko no muryango wose uri wa kangahe mu muryango mu bana tuvukana se mu bana muvukana muri bangahe uri wa kangahe